Yesu ashimwe, haleluya. Aka kanya, is time, ni igihe Uwiteka arimo asana ahantu hari harasenyutse ku buzima bwawe. Ni isaha Uwiteka arimo yubaka ibintu abadayimoni bari baranyaze. Uzi ko baje bagasenya business yawe, bagasenya ubuzima bwawe, bagasenya aho ukura ibyo kurya, bagasenya aho urara, ndetse bagasenya n'umuryango wawe. Ariko nonaha Uwiteka arimo aravugana nawe ngo arimo arasana. Haleluya! Izere yuko Uwiteka agarutse ku buzima bwawe, ntabwo bigoye. Ese wakoze subscribe? Nimba utarayikora, yikore. Reka dusome ubuhanuzi bw'Imana buboneka mu gitabo cy'Abami ba Mbere, ibice 18, ku murongo wa 30. Harimo ijambo rivuga ngo: Eliya ahamagara abantu ngo munyegere, nanjye nk'uko ndi kubahamagara ngo munyegere. Arangije asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse. Bivuga ngo uyu munsi Imana irimo irakora ibintu bidasanzwe ku buzima bwawe, irimo irasana, irimo iragarura ka kazi, ya mibereho, rwa rukundo, bwa bufatanye, za nshuti zari zaragutaye ku buzima bwawe. Irimo irakora bya bindi ubona Satani yagiye atwara ku buzima bwawe, niko irimo ivugana nawe. Noneho wasoma ku murongo wa 31 hasi, harimo ijambo rivuga ngo: arangije atoranya amabuye 12. Bivuga ngo hari ibintu nawe bigiye kugaruka ku buzima bwawe byinshi, birenze kimwe, birenze bibiri, birenze bitatu, birenze bine, ibintu byinshi byari byarazimiye. Arayatora, arangije arayakoresha. Bivuga ngo hari ibintu wari waratakaje bigiye kugaruka ku buzima bwawe, ugiye kongera gutangira gukoresha, bitewe y'uko wizeye ijambo ry'Imana, bitewe y'uko wabanye natwe, bitewe y'uko wavuganye n'Imana, bitewe y'uko wizeye Imana. Wowe icyo usabwa gusa ntabwo bigoye, ni ibintu byo kuvuga ngo: Mana, njyewe ndananiwe, ndashaka noneho uburinzi bwawe, ndashaka kuyoborwa nawe, ndashaka ngo umbabarire ibyaha byanjye. Ubundi Yesu akore ku buzima bwawe. Akira ijambo ry'Imana, akira ubuhanuzi bw'Imana. Ntukagende udakoze subscribe, follow kuri TikTok cyangwa YouTube. Amazina ni Dukuze Umuremyi Church, church ugeramo ukaruhuka, ukakira imbaraga z'Imana, imbaraga z'Umwuka Wera. Tugomba gusenga turi ku rusengero, tutagiyeyo nabwo tugasenga, tugasengera hano, twumva gukora kw'Imana. Murakoze.